niwe tugarukaho yahanganye na Perezida Kagame mu matora y'umwaka 2010 aratsindwa. Yatsinzwe n'abikomajwe 5. Perezida Kagame yari yageze amajwi arenga 90%. Uyu nguyu ni umunyapolitiki wari ukomeye mu bihebye, ariko n'ubu ngubu bamufata nk'umwe mu bakomeye mu bantu bari inyuma ya FPN Inkotanyi iri ku butegetsi bwa Perezida Kagame. Dr. Jean Damascene nta kuri ryayo niwe tugarukaho, ese ari mu biki? None se niki cyari kihishe inyuma yo kwegura kwa Dr. Jean Damascene nta kuri ryayo ubwo yari Perezida wa Sena y'u Rwanda? Hari mu kagambane gakomeye nk'uko we yabivuze mu buryo bw'ibanga bukomeye, ariko bagenzi be basaga 25 bari bagize uburyo bwo kumweguza ku mwanya wa Perezida wa Sena y'u Rwanda. Yari intambara ikomeye icyo gihe. Mu itangazamakuru hagiyemo amakuru macye, ariko hari byinshi byagiye bigenda bivumburwa isegonda ku isegonda ubwo hari hamaze kubaho kwegura kwa Dr. Jean Damascene naho kuri ryayo. Uyu yahanganye mu matora ya Perezida yiha amahirwe yo gutegeka igihugu kuva mu mwaka 2010, mu gihe yarashaka imyaka 7 yo gutegeka u Rwanda aza gutsindwa n'umukuru w'igihugu ubu ngubu Perezida Kagame wasoje niyo manda agafata n'indi. Byari byinshi bikomeye, mbahaye ikaze mu busesenguzi bwimbitse ku nkuru zigiye zikomakomeye iwacu Rwanda. Dr. Ntawukuriryayo wari Perezida wa Sena kuva ku itariki 10 z'ukwezi kwa 2011, yaje kwegura ku itariki 17 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2014. Yeguye ku mirimo ye, gusa asaba ko yakomeza kuba umusenateri usanzwe. Dr. Ntawukuriryayo wari watumiye inteko rusange ya Sena ngo bige ku mikorere y'idahwitse yabanje gutangaza ubwegure bwe, avuga ko azakomeza kuba umusenateri. Hanyuma ahagurukira Vice Perezida wa Sena icyo gihe yari Honorable Bernard Makuza ngo akomeza yo muri inama yari yatumije. We Dr. Ntawukuriryayo ahita ajya kwicara mu bandi basenateri. Amakuru yizewe icyo gihe yageze mu itangazamakuru agera mu itangazamakuru yavugaga ko abasenateri bagera kuri 25 bari bandikiye ubuyobozi bwa Sena basaba ko haba inteko rusange idasanzwe ya Sena ngo bige ku mikorere inengwa ya Dr. Ntawukuriryayo. Ariko yahise abatanga yegura ku mirimo ye, aka kanya yakinye umukino ukomeye arabatanga. Niyihe mpamvu yaba yihishe inyuma y'uko kwegura kwa Dr. Ntawukuriryayo Jean Damascene? Amakuru yavaga muri Sena y'u Rwanda icyo gihe yavugaga ko hari impamvu zirenga 7 zatumye Dr. Ntawukuriryayo Jean Damascene aterwa icyizere, bikaba bigaragaza ko yatatiye indahiro buri muyobozi arahira iyo hawe imirimo mu nzego nkuru za leta. Abasenateri icyo gihe bavugaga ko Dr. Ntawukuriryayo Jean Damascene yagaragaweho gukoresha nabi umutungo wa leta yitwaje umwanya yari afite icyo gihe wo kuba Perezida wa Sena. Basobanuraga ko Dr. Ntawukuriryayo ari kumwe n'abatumirwa be batarenze 3 bigeze kwiyakira, hanyuma azana fakture y'amafaranga y'u Rwanda arenga 2,000,000 ngo yishyurwe na Sena y'u Rwanda. Yakundaga ubuzima bworoshye, yari yariye amafaranga menshi mu masaha make. Dr. Ntawukuriryayo kandi aregwa bikomeye na bamwe muri bagenzi be gushaka kwigwizaho ibikoresho byo mu nzu agenerwa n'amategeko bifite agaciro k'indengakamere nk'umutegetsi ukomeye mu gihugu. Bamwe mu basenateri banengaga bikomeye Dr. Ntawukuriryayo guhonyora ingingo ya 10 y'itegeko ngenga nimero 08/2012 ryo ku itariki 2 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2012 rigena imikorere ya Sena, aho ngo yagiye agaragarwaho kudakorana neza na bagenzi be bagize ibiro bya Sena. Ibi bikagira ingaruka zikomeye ku zindi nzego za Sena, ngo yagiye kandi abangamira bikomeye imirimo imwe n'imwe ikorerwa muri Sena nko gukoresha igitugu mu nama z'abaperezida ba komisiyo za Sena. Abasenateri kandi bavuze ko Dr. Ntawukuriryayo yaterewe ikizere kandi kubera ko yagiye yivanga mu mirimo ishinzwe bagenzi be bo muri Sena, nk'aho yagiye yishyiriraho abakozi bashinzwe imirimo imwe n'imwe muri Sena y'u Rwanda. Hejuru y'izi mpamvu zose zikomeye, abasenateri bavuga ko bababajwe cyane no kuba Dr. Ntawukuriryayo wari Perezida icyo gihe wa Sena y'u Rwanda yaragiye agirwa inama kenshi n'abantu batandukanye harimo n'inzego nkuru z'igihugu, ariko ntihagire igihinduka kandi ngo ibi byari kumufasha kurangiza neza inshingano yari yarahiriye nk'uko biteganywa n'itegeko. Wari kumusimbura yari gushyirwaho na Perezida Kagame mu nama yari kuba yatumijwe y'inteko rusange n'umukuru w'igihugu icyo gihe. Murazi ko Bernard Makuza ariwe wamusimbuye kuri uyu mwanya wa Sena. Ariko mu zindi nkuru zagiye zijya hanze zitangajwe n'itangazamakuru mpuzamahanga, hari amakuru yari
yatangajwe na BBC yavuze ko yeguye ku bushake bwe. Cyakora bamwe mu bayobozi bakomeye mu gihugu bari bavuze ko hari icyari kibyihisha inyuma. BBC yari yavuze ko bagenzi be ba Dr. Ntawukuriryo Jean Damascene 24 kuri 26 batoreye ko bemeye kwegura kwe, ndetse ahita ahaguruka mu ntebe ya Perezida wa Sena asigira umwanya Bernard Makuza, umwe muri babiri bari bamwungirije icyo gihe. Nubwo avuga ko yeguye ku bushake, amakuru yavugaga ko 15 nibo bari banditse inyandiko muruza yo kugira ngo basabe ko hanengwa bikomeye imyitwarire ya Dr. Ntawukuriryo, ariko aza kubimenya mbere arabatanga na BBC yabigarutseho. No mu mpaka zakurikiye yegura, abasenateri benshi banenze uyu mugabo ku buryo bukomeye. Nk'uko biteganywa mu mategeko y'u Rwanda, umukuru w'igihugu niwe wagombaga gutumiza inteko rusange ya Sena mu minsi itarenze 30 kugira ngo itore umusimbura. Icyo gihe byarabaye. Uko bigaragara, Jean Damascene Ntawukuriryo yahatiwe kwegura n'igitugu cy'abagenzi be, nubwo we avuga ko yabikoze ku bushake bwe. Gusa inshuro yari ya mbere bimenyekana ku karubanda ko yarangwaga n'imyitwarire igawa n'abayobozi bagenzi be. Jean Damascene Ntawukuriryo ukomoka mu ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD, yari muri uyu mwanya kuva mu mwaka 2011 asoza mu mwaka 2014 ubwo yeguraga, ubwo yasimburaga Vincent Biruta nawe bakomokaga mu ishyaka rimwe. Yayoboye ministeri zinyuranye zirimo iy'ubuzima, ibikorwa remezo n'uburezi, ndetse akaba yarabaye n'umwe mu bayobozi ba kaminuza nkuru y'igihugu nyuma y'umwaka 1994. Matora yaherutse mu mwaka 2010 yaje guhagararira ishyaka rye rya PSD, ariko aza gutsindwa bikomeye n'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame. Ni byinshi byari bivuzwe icyo gihe. Gusa ubu ngubu abakurikirana politiki muri PSD bavuga ko Jean Damascene Ntawukuriryo yacecetse kubera ko yagaragaweho imyitwarire idahwitse, bivugwa ko no mu ishyaka yabaye yaterewe icyizere bikomeye. Kugeza n'ubu ngubu nta mirimo ikomeye izwi mu gihugu yongeye guhabwa nk'umuntu ukomeye. Yavutse mu mwaka 1961, afite imyaka 60 isaga. Ni myinshi arakomeye muri politiki, ariko ubu yarazimiye. Byinshi bikomeye mwari mwarahishwe birahishuwe none. Rebye rero mu binyamakuru bitandukanye, nk'uko izo nkuru twaye tumaze kuzinyuramo, ukajya mu kinyamakuru The East African kiba gifitemo n'ikinyamakuru cyacyo Rwanda Today, urasanga hari inkuru iriho iti RPF could face weak opponent in next polls. Noneho iyo urebye ku rupapuro rwa mbere haragaragaraho ifoto ya Perezida Paul Kagame ari gutora. Ubwo ni ifoto bafashe ubushize mu matora ashize. Icyamakuru rero muri iyi nkuru yacyo kandi ukabonamo bashyizeho ifoto ya Senateri Ntawukuriryo Jean Damascene. Icyamakuru kikagira kiti rero kwegura kwa Ntawukuriryo byaje nk'ibigaragaza ikibazo muri opposition cyangwa mu bahangana mu matora. Ikigaragara rero nk'uko ikinyamakuru gikomeza kibyandika ngo kwegura kwa Jean Damascene Ntawukuriryo, The East African ikomeza ibivuga nyine ngo nk'umuyobozi wa Sena byatumye ishyaka riri ku butegetsi ari ryo RPF Inkotanyi rigaragaza ko noneho rifite imbaraga muri politike y'u Rwanda. Ikigaragara ngo nuko mu myaka itatu isigaye bigaragara ko nta wundi muntu wazahangana mu matora. Nk'uko iki cyamakuru gikomeza kibyandika kikavuga kiti political observers cyangwa impuguke mu bya politiki bavuga ko ibi bishobora kuzatuma ishyaka rya Perezida Paul Kagame ngo ni FPR Inkotanyi rigira a free ride, no kuvuga ryinyuriraho ryigendera ntawe rihanganye nawe. Ikinyamakuru cyakomeje kigenda cyandika byinshi, ariko bakavuga bati kubijyanye na Ntawukuriryo kuba yareguye bigaragara ko byaje nko gutuma imbaraga ze mu ruhando rwa politike zigaragara zigabanyuka, dore ko ikinyamakuru cyagerageje no kumuvugisha ngo ikinyamakuru kikandika ngo Dr. Ntawukuriryo ntabwo yashoboye kuba yagira icyo abwira The East African ubwo bamuhamagaraga bamubaza nyine. Yaragize ati I cannot comment on whatever you want to ask me, ntabwo nagira icyo mvuga ku cyaricyo cyose wifuza kumbaza. A seemingly agitated Ntawukuriryo said, nuko Ntawukuriryo wagaragaraga nk'uwasuherewe niko yasubije abwira ikinyamakuru cya The East African. Ariko nanone tugarutse ku muri Sena nk'uko Alphonse yibazaga, kuko niba wibuka neza iriya baruwa yanditswe n'abasenateri basaba gutumiza inama y'igitaraganya ari nayo ntandaro yo kwegura kwa perezida wahoze ari perezida wa Sena. No mu basinye burya harimo nabo muri PSD
nibaza ko nabo ibyo byose hataburamo wajya kwicara muri iriya ntebe kugira ngo yobore se makuru rero wenda mbere yuko tukivaho the East African cyanditse ku mpamvu ngo nta ukora ijyayo yaba yareguye ngo bagendeye kuri reliable sources no kuvuga abantu bizewe bahaye ikinyamakuru amakuru bavuze ko uyu munyapolitiki waretswe cyangwa uhajugunywe nyine nyuma yo kubona ko hari abasenateri 15 bamaze kugaragaza ko batishimiye imikorere ye byatumye yandikira Perezida Paul Kagame ngo in a tactical move to save himself from possible political embarrassment no kuvuga ngo mu buryo bwa tactique cyangwa bwa technique kugira ngo yikure mu gisebo cya politiki ahita nawe yegura ni nabwo ngo yandikaga yegura ibyo rero ngo amaze kwandika yegura noneho baravuga bati mureke abanze yegure noneho mubone kuganira kubyo aba basenateri 15 bari bifuje urumva ko icyamakuru the East African kiravuga ko ibyakozwe ubwo murere ya nama y'igitaraganya yabaye Elias urabizi wari uri mu nteko baravuga ko ari ibintu byari byateguwe neza ni ibintu byari byateguwe kuko iri yabaruwa yamugezeho kuko niwe yagombaga gutumiza iri ya nama idasanzwe imugezeho rona w'icyo yakoze yashatse izindi baruwa zo kwegura mbere yuko banayisoma abanza ahubwo kubatungura hita baherezi ye nuko buri musenateri bamuhereje baruwa y'ubwegure bwe nuko